Reka tubarabure nyine. Murabura iki? Nyine mu joininga tubabwire wagwani mwe. Tugiye gusenga. Ubona ndi shitani wallahi. Joininga hano tukurabure wagwani. Eh wallahi. Wandaya. Man twe turi abasani mugomba no kudukunda. Ariko ntimukigira amapanshi. Mwebwe mushaka kwigira amapanshi. Kandi twebwe turi amani gusa akantu murakazi. Akantu murakazi. Akantu murakazi. Wandaya. Wandaya. Wala noneho mwebwe murishaka kwigira amapanshi. Mu joininga turebe wagwani twari no ku bikoresho, none twari no ku mafasi. Mbona kuso. Uzi none ubure ndimo ndumva. Muve mu nzira dutambuke. Urongera gusakuza gato. Akira. Ninde ushyizemo one love hapo mareko ndimo ndayumva. One love. Yo. One love. Together one love. Uretse gato mwereke. Selection. Dutabare. Kigodo vuba vuba mwanye na filmu gamwe we nakare kareta nti vuba vuba ihindi isura niko iki iki numvise iyi mbwa niba yoboye ntacyo ngira kuze dore nabari bagiye kudufata bari bagiye kugufata wa mbwa ureba nk'imbwa bano bana bamujye ku maziki. Bari kudufata. We bro, iki kintu bro. We Danizo. Yo. No jibu ariye. Ah, pere twaduhari wa kintu. Vie. None se makiri gute? Ako pera sigaye yisanyura. Simubona. Abari ku cyangwa ahubwo ibyana zajya bituryana. Ariko reka nkwereke. Wanze gushaka. Reba muri umuntu ukuntu mwigize. Ukuntu ipera by'iki gihe byasaze. Nshaka mu biki. Ngomba kuzajya nkora ibyana gusa nshatse nawe. Nawe Mary zaranze, nawe guhamana na Mary zaranze none ashaka kukugerekaho umutwe. None se reka nkwereke. Aho kugira ngo umwigishe ingeso nziza. Reba nk'ejo bundi mudugudu yarampamagaye ngo musigaye munywa n'ibimogi. Hari ubwo aba yatuguriye se. Mani gufata ku kantu sari birenze. Ahubwo vuga ngo kutaduteza indeta nibyo byada. Nawe usigaye unywa urumogi. Kira hano wakintu. Kutaduteza indeta nibyo byada. Nawe usigaye unywa urumogi. Nawe bagita kunywa urumogi papa. Bagita kwikora. Kwikora. Ni ukwikora. Kakawidi neza. Umuvye nagaba yashora. Tugaparikamo neza none mirongo igenda. Kubera ko umuvye amajobo bayamuheranye. Umva se pe. Aho kureba ni nk'icyango nsigaye nampara. Neza. Ni white duck. Snoop Dogg cyangwa Wiz Khalifa. Ni Eri Bakame. Ni bazita drip Eri Bakame wakintu. Nase reka nkubaza akantu gato. Ushaka no gushaka umugore. Nzapfa kuza. Aze kunira stress ni iki kadira nimere neza. Oya uramuviye wo mwijuru dutegereje nawe yaravuze ngo burya ngo gushaka umugore ni byiza kuko utamushaka bikaba byiza kurusha. Akoresha abakirara usigaye binkorera. Uramwangisha. Oya ntabwo yanyangiza. Uramwangisha. None se ahubwo se murumuna wawe. Umva wana tugiye kubisoza mu kanya mani kakaboro tuze tugasuwakira. Niba barara se. Epu. Amaduhamagaye ku kigoma ngo mbiti ngo yanjye kuyikura ngo ahubwo araburamo amajwi yacu. Ngiye kunywa urumogi. Oya ntabwo tujye kunywa ikintu tugiye kwikaraga tujye gukora ikigoma. Wumve ngo ejo bundi uzatubona isi yose twayifashe gutya neza neza mu biganza byacu. Everybody wanna see the Kianiga. Everybody wanna do the Kianiga. They got me, you got me, I got you. She's my nigga. She loves me. I love her. Yo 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 yo. Pa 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 pa. Basi se reka nkwereke. Akuntu wagira byibura ugashaka umugore. Rero ibintu by'ububabiro uwo ushaka ko nshaka uzamuntungira. Umva umumeri wacu yarahejeje aracomoka, sibyo? Meri wacu yarahejeje aracomoka. Aho kugira ngo natwe rero ngo tugende iyo misiko yakwituzaho, reka twebwe tuzabireke. Oya biraje meri azagarukana. Azagaruka ryari? Wadanizo. Tujye kwimenyereza. Wala koso. Reka uno muvi yaragose. Reka ducomoke kwirebera barabarara. Nubundi abaviye baba bashaka kugira ngo ibyo banze twebwe tubibone. Ntabwo byakunda rero wakitubonyemo. Ye. Ntabwo wakitubona. Turahuza tugarutse. Gute se? Eye. Nta niga ibi Babiloni wakira maniga. Herekeje abandi bajya kubyara rwose. Wowe urabibona ukuntu agutindisha. Urakoze cyane. Uziko maze n'umwanya nkutegereje Esther. Hano? Gusa nyine umva nahagaze hariya nkajya ndeba gushya nkagira gushya ese ari he Esther nkarunguruka nkabona shawati. Mushuti wanjye rero nyanjye mama ndi mu kazi. Umva afite umuprofeti. Monjera umva ngo Imana ikora live. Wandahiye ngarareza. Ubu saramanurira mba n'umugabo ko ngumiwe. Business yanjye ntiyari yarananiye. Sibye byarancanze. Byakize. Kubundi ku murongo mwiza. Nabuze ni rero nanjye. Ntabwo ibyo byiza nabonye nabiguhisha shiri wanjye. Ndabizi urankunda mukuru. Nge ndi gushaka umugabo, business zicamo, abamotari ifite mu muhanda bari gukora neza, abashoferi bari gukora neza, ariko ikintu nabuze umugabo sheri agahinda. Ndarananditse kane. Abamotari oya ndi kukubwira abamotari banjye bari kunkorera mu muhanda amamoto yandi naguze. Yego niyo na atara Baby narigize ngo noneho ugeze ku rwego rw'uteretswa n'abamotari. Oya ha nagaruko bimeze. Nubundi reka nkubwire sibyo? Subona ko nyandi Slay. Subiramo ngo Slay Queen. Slay Queen. Ariko ndashaka umugabo usenga, usenga amava agakoboka. Niwe mugabo nshaka. Umva abana barahari. Umva abahungu barahari kandi basenga nabo bategereje umuntu nkawe. Rahera. Bategereje umuntu ufite amafaranga nabo bafite ayandi. Umva reka nkubwire Esther. Kandi Imana iracyaye abafite. Esther wanjye sha nta kintu utazangezaho ndibuka byinshi byose wagiye umfasha bigakunda. Urakoze n'ubu utumye nera intambwe yo gusenga. Ngera nubwo njya mbitekereza iyo nsenze senga amaguru amanitse n'ubundi ngiye kwiryamira ishuka iriho gutya nasenga nikanga nasinze. Muri ibintu by'Imana ni ugushishikara baby. Muri ibintu by'Imana ni ugushishikara ukirwana utirwanyeho isha biranga birakubona baby. Sheri rero reka twe gutinda. Umva naje kuzuba hari haruguru hariya turi hafi kugerayo haruguru ahantu mu butayu. Profete waradutegereje ko yari yavuze ko amazi yagiye kuduhuza nawe kandi urumva tugendera kuri rendez-vous ntabwo ihadufata urumva ko tumeze ntabwo adufata ngo adufatanye n'aba bandi badepire ubudutambaro abana bamwe ku maguru tugeze ngo baracumura. Ubwo yavuze ko agiye kudushyira ukwacu. Nese sheri mbwira uri kumva njye ngira amatsiko mbarungiza ukuri. Uwo muprofete ameze gute afite amavuta se nyine wowe ibinaguhanurira ubona bicamo cyane babandi babasama umuhamya. Sindi gutanga ubuhamya bw'ibyo nabonye wese byaciyemo business yanjye yani. Umugabo ndamubonye wow. Walokoso wemeze bite? Abo barara ko batabanguka mwana. Ko batabanguka ngo dukora akazi. Gatonde twishikira imyotsi. Bategereze turi ku gahunda zimeze. Hano mfitemo n'inyonga gatonde tumwe. Manzi ukozeho turabe ukuntu ibintu bimera. None amafari basiga barabiganamo hano muri benshi. Ubona byarangiye. Ubundi ni mutu biri kuturangira. Akaboro hano akabona. Gafite muri experience no kunyereza. Urabizi namwe itaba imbere yawe petit frère. Anese ko biri kukujaga. Hari ukuntu era experience nyinshi nayo ishobora gutuma wica ibintu. Bikujaga birakujaga. Harya bagira gute? Akira nkoreza aho nge ntabwo ndi kubimenya. Wewe waragoswe reka mwereke. Oya. Cyane. Noneho ino ngoma. Yo ni gutya yo ni gutya. Harimo igisambo cyitwa Riven muri buriya barara. Kirara ndacyemera gifite flow z'amateka noreho. Kiraza kuduhereza. Noneho ntago ajya kontrita muri. Ahubwo se abarara ko biti amanuka ameze nkanjye. Kwakunda. Abarara ko tubatabanuka ahubwo. Yeye. Tugomba kubahereza imirongo tukabakorera ibitendo. Yo big man. Bani young money. Oh wallahi umeze bite wallahi. Kiriyate mujib. Yeye iyi Babylon bidutesha badusenga nawe. No muzanye n'utuntu twa danje. Uzi imirongo. Akira gacezo akira banza umanure. Ako cyo kwa mwazanye n'ibikoresho biremereye. Yewe. Ntanyifundura aka kanya wallahi. Ase no jib. Iri dage ryawe ko mbona se naryo rya uyu ni petit frère. Uko mutarimo muzi neza yitwa Danizo aka wa Lokoso. Ko mbona ari guhubuza. Bakubitira akantu se. Yo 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 ya nigga, everybody wanna sing like ya nigga, everybody wanna do like ya nigga. Yeah. She loves me, she can nini, she want but the pasta la. Eh eh, maniga maniga maniga. Yo, akira wakira. Wano G, nikorwa cheza. Ariko ndabize nuze kuzikubita. Nizingizi wakira. Twa gatatu. Akira wanjye banza wicingwa agasiwa gace. Asiga amanuka muri. Reka tugende hariya noneho uramurara ngo nukina Peter dukubite. Urebe tutadukora. Aka kantu rukazi se wakira. Ega man, reba noneho ibor bwe bari kumba basket. Aka rukazi wakira. Ako kantu ni kazi. Mwongereza. Kongera icyo kirarango ni hope. Rero ngo diro ngo zipanze zite. Akira banza umanure gaceze mbanza nkore kutuntu. Diro ngo zipanze gute? Akira uze no kubana mfasha mereza yo mechi. Mereza kukamechi, mereza kukamechi. Mukongereze. Mereza kukamechi mwereke. Diro ngo zipanze zite muvuge diro tukiri hano. Solo kuvuga ngo reka tuanze twikubita ibikoresho tumanuke tubeze neza aratadufata ububanyora. Ariya ni kwa kinana. Twinjirira ndekina be tata Yeah man. Yeah. Tubahereza bya nyabyo. Yeah. Sema nani nyonga wazanye? Nito yari hano burimo. Nusubwo urumva umukarita satazanye inyonga urumva ataba turaburije. Jya wihangana man. Yewe iyo kagwa boro kanjye se ariko nawe ndabona ari kuneza abantu. Oya mureke uyu ngo yagiye kujya akora amateka biraza. Amateka agiye kwandikwa bro. Yego. Ngenda kuvuga ngo amateka aricyo kintu cyambere kigiye kwandikwa. None yitwa izaturisha ibyaha. Nizere ko noneho bya bintu byo kumbwira ngo video izaza mu myaka 30 iri imbere. Reka. Ubu gahunda ukuntu imeze. Nuko isimama aka audio aka video bigahita bigenda. Video nawe ni tayari mu director ndamufite dusangire ibintu by'inyonga we yanyemere promotion. Bita dukora iki amateka. None bakora bo bagwa nka bintu. None babikubwe maturuka hariya none Nundabure. Bita tubikinja. Babyita gukinja. Ukikinja hasi. Umva se no jibo kintu. Kimwenda w'umutuku. Kira gifite itako ry'urunyanya rusa nk'imyenda yacyo. Twegera tatwumva. None mureke tubafungira aha ngaha. Baby. Yongo kiri gute se? Sawa. Ni wagwana. Naribi. None. Reka tubarabure nyine. Murabure iki? Nyine mu joininga tubabwira wagwana imwe. Ubona ndishitani wallahi. Joininga hano tukurabure wagwanye. Eh wallahi. Wandaya. Man twe turabasani mugomba no kudukunda. Ariko nimukigira amapanje. Mwebwe mushaka kwigira amapanje. Kandi twebwe turamane gusa akantu murakazi. Aka kantu murakazi. Wandaya. Wala noneho mwebwe murishaka kwigira amapanje. Mu joininga tureba wagwanye tubane ku bikoresho, none tubane no ku mafasi. Mbona kusura. Uzi none ubura ndimo muve mu nzira urongera gusakuza gato. Akira. Ninde ushyizemo one love hapo mareko ndimo ndayumva. One love. Yo. One love. Le one love. Noneho ni mwibi ibintu byo kugigira biraba bibi. Sister reba hano. Umva se. Uri kumbona? Sinjye umuyobozi wa kenke. Nase nuko. Tavuze ngo mwabikobwa mutuze. Ni na barabura. Mugaruke ngapapo. Izina rya Yesu. Ripe nibagaranga. Abazimu bashya. Ripe nibagaranga. We, nase niyorohe. We wambaye ubupantaro bwa feke garuka. Wambaye Ripe. Se no mukarita z'amapantaro. Ese twabakoze iki? Ibi ni iki mu mennyo? Noneho uziko ndikurikiye akanatuza cyangwa umuntu mvuga ngo tugiye gukurikiraho iki mushaka n'amafaranga turashaka kubacemba tugiye kubacemba dushaka amafaranga kugira ngo umuntu abafite taki yashaka gucemba urumva mucemba se gucemba nacyo nikimanuke coka fere yasagira vuba vuba cyangwa umuntu ahita gutomora gira vuba jewe ikintu nshaka ipantaro ndashaka kubikuramo muze turabirya selection sha noneho muracembana cyangwa ni mucembana nicyo nshaka kumenya ubundi noneho tukabikora noneho by force wowe kwegera gutya sengo Yesu we n'abahara bari kuri kwigira udufashe wereka kugira uri kwigira iki we ngomba ni selection udutabare. Kubita se. Hasi vuba vuba wowe ikigo vuba vuba wanjye na simbwa we kareta nk'iyi vuba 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 bihinduye isura niko iki numvise iyi mbwa niba ibayoboye dore n'abari bagiye kudufata bari bagiye kugufata wa mbwa we ureba nk'imbwa bano bana bamujye ku masiki bari kudufata we bro iki kintu umva bro reka twe twikomeze mama cyangwa njye ntabwo nakwicara hasi nambaye no ndavuze ngo wicara hasi ntabwo nakwicara hasi nambaye uricara vayo hano wicara amabere ya nyoko.